ururimi ni akagingo gatoya, ni urugingo rutoya rwibera mu mubiri ariko rukora ibintu bikomeye cyane. Nabonye abantu bamwe babita abastari kubera imbaraga z'ururimi, bitewe n'uko yavuze, azi kuvuga neza, yaririmbye cyangwa se yakoreshejwe ibindi bintu bitangaje bitewe n'ururimi. Bakamwita umustari, isi yose ikamumenya, abantu bakamuvuga, ugasanga nyine yabaye umuntu ukomeye. Ariko nanabonye n'abantu mu makaritsiye, abantu batabavuga neza bitewe n'uko bafite ururimi rwabo rukora ibintu bitangaje kandi bibi. Usanga banegurana, bagambanira abandi bantu bakoresha ururimi ari ba magambo badashobora kugira ibanga, kandi ibyo bavuga babikoresha ururimi, bakunda kubeshyera abandi, bakunda kunegura abandi, ugasanga nyine barabanga, ntabwo abantu babiyumvamo bitewe n'imbaraga z'ururimi. Ku buryo abantu bajya kuvugana amabanga bakabati runaka arahari, witonde umenye kuvuga, atabitwara akazabivuga ukundi kuntu. Ururimi rero ruteye ubwoba kubera ko Imana iruduha. Hari ikintu kimwe yakoze cyantangaje, namwe muzajye mukigaho n'abahanga bamwe bakivuzeho, yaduhaye amatwi abiri ariko iduha ururimi rumwe. Byasobanuraga ikintu gikomeye, bamwe bagiye babisobanura ibintu bikomeye. Umwe akavuga ngo amatwi abiri bisobanuye yuko umuntu agomba kumva cyane, agatega amatwi cyane, ariko yajya kuvuga akavuga gakeya ugereranyije n'ibyo yumvise. Ariko rimwe na rimwe usanga ubuzima bwacu bukunda kuvuga cyane, nicyo maze kubona, ugasanga nyine umuntu aravuga cyane ariko gutega amatwi cyane ugasanga ni ikintu tutagira. Nimusoma mu rwandiko rwa Yakobo ibice bitatu duhere ku murongo wa mbere tukageza ku murongo wa gatanu, haravuga ngo bene data, ntihakabe benshi muri mwe bashaka kuba bigisha, muzi yuko tuzacirwa urubanza rutiza abandi. Kuko twese ducumura muri byinshi, umuntu wese udacumura mu byo avuga aba ari umuntu utunganye rwose, yabasha no gutegeka umubiri we wose. Dore dushyira ibyuma byo kuyobora amafarashi mu kanwa kayo kugira ngo atwumvire, kandi dushobora guhindura n'imibiri yayo yose. Kandi dore n'inkuge nubwo zaba ari nini zite, zikagendeshwa n'umuyaga uhuha cyane, ingashya ntoya cyane niyo izerekeza aho umwerekeza ashaka. N'ururimi narwo nuko, niko ruri, ni urugingo ruto rukirarira ibikomeye. Murebe namwe ishyamba naho ari rinini rite, uburyo ritwikwa n'agashashi gato cyane, Imana itugirire neza. Ahangaha nimuhasoma neza mwitonze, muzasanga Yakobo ari kubwira bene se, akababwira ikintu kijyanye no kwitondera indimi zabo. Agera no ku rwego aranavuga ngo mwitondere kuba gushaka kuba bigisha, kubera ko ibyo umuntu avuga abicumuriramo cyane, avuga ikintu gikomeye. Aravuga ngo ururimi ni akagingo gatoya, ariko umuntu wabashe kugategeka, agategeka ururimi rwe, akamenya ibyo avuga n'ibyo areka, akitonda mu byo avuga, abasha no gutegeka ibyaha byinshi. Bene data, hari naho yageze aravuga ngo umuntu ashobora kumenyereza inyamaswa, umuntu ashobora kumenyereza inzoka, ashobora kumenyereza ifarashi, ashobora kumenyereza amafi yo mu nyanja, ngira ngo mujya mubibona abantu barabimenyereje, ariko kumenyereza ururimi ni ikintu gikomeye cyane. Ariko ahangaha ashaka kuvuga ngo kimwe mu kintu tugomba kwitondera dutunze tutazi, gishobora gutwika ibintu byinshi, gishobora gusenya ibintu byinshi, gishobora kwangiza abandi, ariko gishobora no kugira n'imbaraga, gishobora no gukoreshwa ibindi bintu byiza, ni ururimi. Hari ibintu rero bigera muri bitanu nshaka kukubwira muri kino gitondo usabwa gukora cyangwa usabwa gukora kugira ngo urinde ururimi rwawe cyangwa ndinde ururimi rwanjye neza. Ikintu cya mbere ni ukurinda ibitekerezo byacu, kuko ibyo twagaburiye ibitekerezo byacu akenshi ni byo tugarura tukavuga. Rero ahantu hambere ukwiye kurinda mu buzima bwawe, ukwiye kurinda ibitekerezo byawe niba ushaka kuzajya uvuga neza. Donc ukajya ugabura ibitekerezo byawe ibyiza, ukagabura ibitekerezo byawe ibishobora kugira umumaro, ibindi bidafite umumaro ukabirinda. Kuko akenshi uko umuntu ari niko avuga. Kuko uko umuntu ari gutekereza niko avuga, ibyo umuntu atekereza hari igihe ari byo asohora mu magambo avuga no mu bitekerezo bye. Rero nuba ahantu habi ugatekereza ukagabura ibitekerezo byawe ibintu bibi, akenshi uzajya usohora ibintu bibi. Imana igufashe mukundwa kurinda ibitekerezo byawe neza. Icya kabiri ni ukumenya ko ururimi rufite imbaraga zo gusenya abandi tukarurinda. Niba hari ikintu kibabaza, ni igihe umuntu bamubwira ati rero wowe usenya abandi,
amagambo uvuga ukunda gusenya abandi, ukumva mu buhamya bw'abandi bantu baravuga ngo runaka yaranshenye, runaka yambwiraga gutya, runaka yaranyuriye, birababaza bene data, bitera agahinda n'umubabaro. Rero kubimenya ko ururimi rufite imbaraga zo gusenya abandi bishobora kuduha imbaraga zo kuvuga ngo jyewe ntabwo misiyo yanjye, ntabwo gahunda yanjye ku isi ari gusenya abandi, ahubwo ni ukububaka no kubafasha muri ibi ngibi, bigatuma umuntu arinda ururimi rwe. Icya gatatu ni ukubumburisha akanwa kacu ubwenge. Ndagira ngo babwire mamodoka menshi atwara abagenzi kubera ko yagiye yangiza ubuzima bw'abantu benshi, bagiye bashyiramo akantu kitwa speed governor. Speed governor ni agashinzwe kugabanya umuvuduko, uwo muvuduko kugira ngo nyine abashoferi bagenda be kwitwara uko bashaka, be gutwara amamodoka bashaka, ahubwo yatware bigendeye ku cyo leta yashakaga cyangwa gahunda za leta zishaka. Niba ari gutwara muri 60 batware muri 60, ndetse n'andi hantu hatandukanye bagiye bashyira ibyapa byerekana umuvuduko ugomba kuba ufite ku isaha. Ndagira ngo ngusabe mu bintu usaba Imana, usaba Imana kumburisha akanwa kawe ubwenge, kuko ubwenge Imana buguhaye, umenya ibyo uvuga, umenya ibyo ureka. Mu mahitamo yawe y'ibyo uvuga uwo munsi, hari ibyo uvuga, hari n'ibyo ureka. Imana igufashe bwende data, kandi nanjye Imana imfashe. Icya kane ni ukumenya imiterere yacu mu bijyanye no kuvuga, kubera ko hari abantu usanga batiyizi. Ndagira ngo babwire ko dufite ibyiciro by'abantu benshi ku bijyanye no kuvuga, ariko ndavuga bibiri. Hari abantu babangutse mu kuvuga, usanga nyine umuntu avuga akavuga, ndetse kugeza no ku rwego icyo yakimurenga, ndetse akarwanira n'ijambo n'abandi. Ntabwo nzi imiterere yawe mu bijyanye no kuvuga. Hari n'abandi bavuga make, ariko niba uzi neza imiterere yawe, bizagufasha n'uburyo wirinda mu bijyanye no kuvuga. Ahangaha Imana ibidufashe, kandi ubihe umwanya wo kumenya imiterere yawe mu bijyanye no kuvuga. Niba ubangutse umenye uvuga ngo nzajya mvuga ibi, nzajya ndeka ibi, nzajya mbigenza gutya, kandi nzajya ngabura imitekerereze yanjye neza kugira ngo ntavuga ibikoca. Icya gatanu ni ukumenya ko Yesu ashaka gukoresha ururimi rwacu, ariko na Satani arushaka, tukaruharira umwami wacu Yesu kuko ari we warukoresha neza. Haleluya. Ndafashijwe. Ni ukumenya neza ko Yesu ashaka gukoresha ururimi rwawe, kurukoresha mu gukora, mu kuririmba, kurukoresha mu mihamagaro itandukanye, mu kwiriza ubutumwa bwiza, mu kuba misiyoneri, mu gufasha abandi, mu bijyanye n'isanamitima n'ibindi bitandukanye. Ashaka kurukoresha Yesu, ashaka kurukoresha mu bintu bitandukanye. Ushobora kuba umurezi, ushobora gukora imirimo itandukanye, ariko izanamo gukoresha ururimi, kuvuga, kugira ibintu uvuga. Ariko na Satani ararushaka ngo arukoreshe kunegurana, kugambanira abandi, kubwira abandi nabi, kubakomeretsa. Ibyo rero nubimenya bizatuma, reka nkubwire ahantu hazima waha ururimi rwawe rukazakoreshwa neza, ni ukuruha umwami Yesu, ni ukubwira umwami Yesu ngo mu ngingo zanjye zose naziguha, ariko nongeye kuguha ururimi rwanjye. Iki gitondo twongere tugire ikintu cyo kubwira Imana ngo Mana twongeye kuguha ururimi rwacu kugira ngo rukoreshe ibyo kubyara umusaruro, kandi twizere tudashirikanye ko umwami Yesu azarukoresha neza. Imana iguhe umugisha muri kino gitondo, Imana ikurebe neza, kandi wirirwane n'Imana. Yesu aguhe umugisha, kandi Imana ikubashishe kumenya imbaraga z'ururimi rwawe, umenye n'uburyo rukoresha, mu izina rya Yesu. Amen.